Hello guys, yeah? This is Kevin Technician. Nk'ibisanzwe uyu munsi ngiye kubereka uburyo ki ushobora kumenya agaciro ka telefone. Either hari ukuntu uba ugiye kugura telefone ariko ukaba utazi amafaranga igura, cyangwa se ukaba ugiye kugura telefone ukumva wenda ugiye kugura iPhone 15 Pro Max cyangwa se iPhone 16 Pro Max, ariko ukaba utazi amafaranga igura, ukaba ufite ubwoba yuko bashobora kuba baguhenda, cyangwa se ukaba ugiye kugura amakamoni, amasupaka cyangwa se ndetse n'izindi telefone zitandukanye, ariko ukaba ufite ubwoba ko bashoboye kuguhenda kubera ko utazi igiciro ifungura, cyangwa se ukaba ushaka kugura telefone yarakozeho ariko ukaba ushaka kumanza kumenya ngo ese mbere na mbere ubundi iyo ari nshyashya telefone igura angahe. So guys, rero ngiye kubereka uburyo ki ushobora kumenya igiciro cya telefone iyo ari yo yose ugiye kugura, cyangwa se iyo utekereza ushoboye gutekereza ariko ubundi ko mami afite kamoni 19 Pro cyangwa se kamoni 30 Pro igura iti iyo ari nshyashya. Ngiye kukwereka buryo ki ushobora kwirebera igiciro cy'iyo telefone. So guys, uza muri Google Chrome yawe, wagera muri Google Chrome yawe ukaza hano basacingira ukandikamo HTTPS ukandikamo /mobi GCM, wandikamo HTTPS www.mobi GCM.com ugasacinga. Bimaze gusacinga uza kuri aka kantu ka search box ukagakandaho, wamara kugakandaho ukandikamo izina rya telefone ushaka, ukamenya amafaranga igura iyo ari nshyashya. Wenda urugero reka dushyiremo kamoni 30 Pro, kamoni 30 Pro ugasacinga. Urabona ko dore ngiyi baba bayiguhaye, ukayikandaho, urabona ko baba bagenda baguhereza description yayo, murabona ko description yayo izamo. Wenda katwongere kadusacingemo Spark 5 Air, Spark wenda 8C, Spark 8C tugasacingamo, telefone ikaba yaje tukayikandaho, yazamo. Murabona ko description yayo main feature dore ngizi, ubona ko ngo expected price byibura mu Rwanda ibihagaze 147 n'amafaranga 340. Wenda kadusacingemo, reka dusacingemo Tecno Pop 5, wenda Pop 5 Go. Murabona ko iyo telefone itabaho. Wenda reka dusacingemo kamoni 19, kamoni 19 dusacinge.
murabona ko telefone bahita bazizana. Muri Camon 19 tugiramo Camon 19 Pro 5G, tukagira Camon 19 Neo, tukagenda tugira n'izindi nazo zitandukanye, ariko wenda twebwe dushaka kumenya ino Camon 19 Pro 5G, tukamenya igiciro cyayo, amafaranga igura. Turayikandaho, nitumara kuyikandaho urabona ko batubwira ko ngo wenda nka kino kibazo cyangwa ngo iki kirimo kubaza ngo what is the price of the Tecno Camon 19 Pro 5G in Rwanda. Bayatagisuza ngo Tecno Camon 19 Pro 5G price in Rwanda is coming soon. Muri make ntago bari bashyiraho igiciro nyamukuru cyeno telefone Camon 19 Pro 5G, ntago igiciro kiracyaza. Wenda reka dusacinge telefone ya Pop 2F, Pop 2 wenda power, Pop 2 power. Murabona ko ino telefone yavuye ku isoko. Wenda reka dusacingemo Pop 8. Murakona ino nayo igiciro cyayo kitari cyagera ku isoko. Wenda reka dusacingemo Spark, wenda Tecno Spark, wenda Spark 7. Murabona ko Spark 7 igiciro cyo nyamukuru ari 132 n'amafaranga 500. So guys, tutiriwe tujya muri byinshi, nawe uba ushaka kumenya description ya telefone yawe, ushaka kumenya amafaranga igura, nta bindi uraza ugakoresha ya website nanditsemo haruguru, ukagenda wandikamo marike ya telefone ushaka, bakaguhereja byinshi kuri byo, bakaguhereza n'amafaranga igura iyo ari nshyashya. So guys, rero thank you for watching full video. You remember to subscribe.